Dusigasire kwanza abantu. Ya. Olivier! Olivier! Ibintu ntabwo wabigize business man. Umeze ute se, umusore? Cyane, isaha y'ubuzima rwanjye. Kubona uri kujyana. Turashima Rurema man. Ndi kukubona. None se bakutana ngo tujye gusenga. Ibintu byose baba warabigize business, ntabwo uba wibika Imana. Hariya hepfo bari agacupa. Hariya hepfo bari agacupa, umuntu aba yagiye kwinywera. Ibyo bintu urya umbwira ariko iby'agacupa, kuko ujya ubitekereza ntutekereze no gushimira Imana iba yaturamukiye. Imana ni Imana, ahubwo reka tuzabonana ejo. Ubundi ahubwo si ubundi kutambwiye ubundi amakuru y'ababana ba Pierre. Imana ndabirenze, Imana bayi nyine tuzabonana. Nta kijya unyica ariko n'umwana aragiye gucya. Ibintu byose ntabwo ajya abiha agaciro, ibintu byo gusenga kugira ngo akore étude ntabwo ajya abikora. Ubu ngewe rero.